Muraho murakoma amashyo, nimugire amata ku ruhimbi. Tukwakiranye yombi ubwuzu n'igishyika kuri uru rubuga rw'amateka nyarwanda. Nyashya n'ababa. Kera habayeho umugabo n'umugore bakagira abana babiri, umuhungu n'umukobwa. Umuhungu akitwa Baba, naho umukobwa akitwa Nyashya. Bukeye wa mugabo aza gupfa. Hashize iminsi na wa mugore arapfa, abana basigara bonyine. Nyashya nabo bajya mu ishyamba, bakajya batungwa no gutega utunyoni. Umuhungu ashakira mushiki we akazi mu rutare. Umuhungu akajya ajya guhiga utunyoni, umukobwa agasigaraho. Umuhungu akaza nijoro, yaba atahutse akaririmba ati: Nyashya y'ababa nyugururira, mwana wa mama nyugururira, nisha akajeje nakawe nanjye, nisha agaturo nakawe nanjye, nisha agafundi nakawe nanjye, akarimi karimo tuzakagabana. Mushiki we ati: baruka rutare baba yinjire. Rutare rukabaruka, akaza utuyuni bagateka. Umukobwa yaba afite agafu akarika bakarya. Bwacya mu gitondo, igihe cyo mu bunyoni, umusaza we akabaduka akajya guhiga utunyamaswa two kubatunga. Akica agafundi, akica udukwavu, akica agakware, bwakwira agataha. Yagera kuri rwa rutare akaririmba ati: Nyashya y'ababa nyugururira, mwana wa mama nyugururira, nisha akajeje nakawe nanjye, nisha agakwavu nakawe nanjye, nisha agafundi nakawe nanjye, akanini karimo tuzakagabana. Nyashya ati: baruka rutare baba yinjire. Rutare rukabaruka, umusaza bakinjira, agateka bakarya. Bwacya mu gitondo agasubira guhiga. Bukeye haza igipyisi cyumviriza ibyo babavuga aririmba. Umunsi we kirageza kumwigana. Wa mukobwa ati: iryo jwi ko atari irya musaza wanjye, aricecekera. Cya gisimba kiragenda, ariko ntibyatinda kiza gushobora kwigana ababo. Nuko kiraza kirahamagara. Umukobwa ati: baruka rutare baba yinjire. Urutare rurabaruka, urutare rurakinguka, abona igipyisi kiraje. Adiye data we. Nyashya agerageza kwirwana ntagira ati: sogoku nkukaranyira utuzi ko tudegede. Igipyisi kiti: turaka kudegeda mu nda. Nyashya ati: sogoku ukarangira utuzi tw'impazo. Igipyisi giti: yego mukaka wanjye. Wa mukobwa afata kungo akananga utuyuzi ati: rero sogokuru, urutare rukarujya hanze ni urwawe, urutare rukarujya mu mbere ni urwanjye, urujya mu rutara ni urwa musaza wanjye. Warupyisi ati: ndabyemeye. Nuko akaranga za nzuzi, uruyuzi rumwe rurataruka rujya hanze. Nyashya ati: ngurwo urwawe ruragiye. Cya gipyisi kiruka kijya hanze. Wa mukobwa ati: fata na rutare. Rutare rurafata, umukobwa agumaho. Cya gipyisi kiragenda. Umusaza waza kuza nimugoroba, yongera guhamagara mushiki we uko asanzwe abigenza. Undi arishashekera agira ubwoba agira ngo ni cya gipyisi kije. Umusaza we arongera arahamagara, mushiki we aza kumva ko ari we. Abwira urutare ati: baruka baba yinjire. Baba arinjira asanga Nyashya yagize ubwoba ati: bimeze bite? Undi ati: ndeka, ahaje ikinyamaswa kimpamagara nk'uko usanzwe umpamagara, maze ntibaruka rutare baba yinjire. Urutare rukikinguka mbona yinjiye igisimba. Ndakibwira nti: sogoko ngo ukaranye utuyuzi k'utudegede. Nacyo kiti: turaka kudegeda mu nda, ukaranye utuzi tw'impaza. Ngo yego mukaka wanjye. Ndakibwira nti: urujya hanze ni urwawe, urujya mu rutara ni urwa musaza wanjye, urujya mu mbere ni urwanjye. None uruzi rugiye hanze ndakibwira nti: ngurwo urwawe. Kirukiye hanze mbwira urutare ntifatane, kimbwira ko nikigaruka kizarye. Umusaza we yirwaho, yirira ngo umuhoro n'icumu agira ngo nikigaruka cyice, ariko cyari cyabumvije kimenya ko ahari. Agitegereza iminsi itatu nticyaza. Inzara ibisha ahindukirana mushiki we ati: ariko nawe menya ari ubwoba bwawe bwakwishe. Nuko ajya guhiga utunyamaswa. Igihe atarahiguka, cya gipyisi kiragaruka kirongera kigana ababo. Umukobwa agira ngo ni musaza we, abwira urutare ngo nirukinguke. Agiye kubona banayinjiye cya kinyamaswa, ati ntabwo noneho ibyanjye birarangiye. Akibwiye ngo gikarangire utuyuze kiti ntatwo nshaka, yera ko kiramurya. Umusaza waza kuza asanga cya gipyisi cyariye mushiki we, ahamagaye buri umwitaba. Abwira urutare rurakinguka arinjira acana mu ziko. Ararutswe mu rusengero rw'urutare kuguru kwa mushiki we, akeka ko yahagiye kubera ubwoba, ariko akumva amaraso amutonyangira. Arashishoza asanga ukuguru kwa mushiki we cya gipyisi cyashigaje. Nuko araraho aryama ataryamye, bucya ajya guhorera mushiki we. Amaherezo avumbura cya gipyisi agiye kucyica, kiti banza ushaka agatoki ukuremo nyogosenge nariye, ca n'aka ngaka k'iburyo ukuremo so wanyu nariye, tema n'iki gikumwe ukuremo mushiki wawe. Babigenza atyo agikuramo bene wabo, agitera icumu aracyica, anyaga ibyo kwa cya gipyisi byose. Nuko araboneza arataha, ibyishimo ari byose. Sinjye wayarahera umugani. Ubu indashyikirwa rwose kuba ugeze ku musozo. Ramba ramba baduteringa mu bitugu, duterera igikumwe hasi kuri subscribe, kunzogera no kuri like. Abasangirangendo bawe nabo wababarira inkuru usanze musozi. Unabishatse wagira icyo usiga uvuze mu gasanduku k'ibitekerezo n'ibyifuzo. Murakoze, murakarama.